kuri iki cyumweru tariki ya 12 Mutarama saa 12 z'igitondo nibwo abaturage bo mu murenge wa Giheke mu karere ka Rusizi baramukirijwe inkuru y'iyicwa rya barayavuga Beatrice w'imyaka 44 warutuye mu mudugudu wa Rwamiko akagari ka Kigenye akaba yiciwe mu ishyamba riri hafi y'urugo rwe mu birometero 3 gusa uvuyaho mugenzi we Mukakaberuka Vestina w'imyaka 45 aherutse kwicirwa hafi yaho kaminuza y'u Rwanda ishami rya Rusizi iherereye. Bamwe mu baturage bo muri aka kagari bari mu batabaye mbere batangarije ikinyamakuru Bwiza ko uyu barayavuga Beatrice wiciwe muri iri shyamba ataha iwe mu rugo mu masaha ya saa 12 n'igice z'umugoroba zo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 11 Mutarama ngo basanze abamwishe bamunize banamwambitse ubusa buriburi. Aba bakurikije uko basanze ameze ngo bakanakeka ko abamwishe babanje kumusambanya barangiza bakamwangiza imyanya ndangagitsina bakanavuga ko bimwe mu bice by'imyanya ndangagitsina ye ngo aba bagizi ba nabi baba babimukuyemo bakabitwara. Iby'ubu bushinyaguzi biravugwa n'abaturage gusa nta rundi rwego urwari rwabyemeza. Icyakora bose ngo imwe mu myenda ye ariwo bakingirijeho iyindi imuri iruhande. Umwe muri bo yagize ati twasanze yambaye ubusa umwe mu myenda yari yambaye bawumukingishije ku myanya ye ndangagitsina kandi uriho amaraso ndetse na bimwe mu bice by'imyanya ndangagitsina ye bitaboneka. Gusa urumva ko tabyitegereje neza ariko tukabikeka. Ubwo wenda ubwo yahise ajyanwa kwa muganga mu bitaro Igihundwe mbere yo gushyingurwa abaganga bari buze kutumara impungenge ariko nuko twabisanze. Kamazima Kagoreti murumuna wa nyirabukwe wa nyakwigendera biravugwa ko yishwe ariwe avuye gusura yabwiye ikinyamakuru Bwiza ko nyakwigendera yamugezeho kuwa gatandatu saa moya z'igitondo aje kumusura ahava saa 9 n'igice z'igicamunsi nsi ariko avuga ko yumva afite ubwoba bwinshi mu mutima wadatekanye. Uyu yamuhaye ibyo ashyira abana birimo n'isombe idasekuye ngo aca iwabo kubera ko ariho yari afite telefone ngo ahamagare umugabo we aze kumutwara no kumucisha muri iryo shyamba ngo yumvaga afite ubwoba bwinshi. Ati naho twaherukaniye ni wabo ntiyahatinze uretse gusekura isombe nari namuhaye gusa nongeye kumva bampamagaye ngo bamwishe nkurikije nkuko yambwiye yumvaga afite ubwoba bwinshi ndumva nanjye bwanteye ubwoba bwinshi mu mutima sintekanye rwose mfite ubwoba. Abaturage benshi baganiye n'ikinyamakuru Bwiza dukesha iyi nkuru bavuga ko aba bashobora kuba atari abajura basanzwe kuko bategera benshi mu mashyamba y'imirenge ya Gihundwe na Giheke ngo hari aho batega bakabambura abandi bakabaha amatelefone ngo babareke cyangwa amafaranga bakanga bagashaka kubica. Bafite impungenge z'uko abana babo bazajya bajya ku ishuri banyuze muri ibyo bice by'iri shyamba. Uyu yagize ati biraba amashuri amaze gutangira kandi aho banyura bajya ku ishuri ni naho abo bagome bategera. Ubuse turabigenza dute koko tuzajya tubaherekeza se kandi nta mwanya dufite turabajyana kure yaho bigaga se kandi naho ari mu mashyamba gusa turakora iki koko ko ubu imitima yacu itari mu gitereko. Umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Kigenge Nyiraneza Annonciata avuga ko ari ishyamba rya hegitari 38 ubu uyu mugore yiciwemo ari naryo ririmo inzira yonyine nyine ya bugufi yerekeza ku kagari. Kuba umurambo wasanzwe hafi y'inzira kuri metero 50 gusa uvuye ku muhanda munini wa kaburimbo Rusizi Huye hishwe urw'agashinyaguro mu cyumweru kimwe n'urwa mugenzi we wishwe kandi ahantu hegeranye bitabura gutera abaturage ubwoba. Uyu muyobozi arasaba akarere ko kahashyira uburyo bwihariye bwo kuharindira umutekano w'abaturage cyangwa aya mashyamba akavaho. Hari amashyamba amaze imyaka irenga 60 adasarurwa ndetse amwe akaba yarabaye n'ibihuru. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kayumba Ephraim yavuze ko nyuma yo kubona izi mpfu zombi zimeze kimwe mu bihe bimwe hafatiwe ingamba z'umutekano zihariye. Yagize ati ababikora turabafata ariko turi kubahiga bukware uzageza ubwo tuzababona. Icya kabiri nuko twatangiye gushyiraho abapolisi n'abasirikare n'izindi nzego z'umutekano nk'uko bimeze muri Nyungwe. Ku ngingo ye bavuga ko ibi byaba bikorwa n'abanzi b'igihugu Meya Kayumba yagize ati kubihuza no kuba aba bakora ibi ari abanzi b'igihugu bahatera byo si byo. Turasaba n'abaturage kwicungira umutekano no gutanga amakuru ku gihe cyose baketse
icyahungabanya umutekano nyakwigendera asize abantu umunani barimo abatatu yabyaranye n'umugabo wa mbere n'abandi batanu yabyaranye n'umugabo bari kumwe akaba yashyinguwe niyo nda yapfanye kuko kwa muganga babanje kuyimukuramo muri rusange impfu z'aba bagore biciwe muri aka gace zimaze guteza ubwoba abaturage bukomeye bavuga ko kuba inzego z'ubuyobozi zivuga ko tarabona abica aba bantu bibateye impungenge cyane ku buryo guca muri aka gace basigaye bagenda bikandagira nk'uko rero ubuyobozi bwabitangaje burasaba abakwicungira umutekano no gutanga amakuru ku gihe no gutanga amakuru y'umuntu babuketse waba aca muri aka gace Nsengimana Theonest Umubavu TV online kora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo ujubashe kubona amakuru mu buryo bwihuse kandi bwizewe turabakunda cyane mukomeze mugire ibihe byiza cyane.